Et moi aussi, wadutegurie inyigisho itubwira ubutabera mu muco nyarwanda. Yego. Ubutabera mu muco nyarwanda. Ubwo rero ndumva naguha umwanya ukanzika. Yego, murakoze. Nk'uko umaze kubisobanura ko insanganyamatsiko y'uyu munsi yitwa ubutabera mu muco nyarwanda, n'imwe mu nzira dukomeje zo kwerekana ko nta kintu na kimwe kitabarizwa mu muco, ngira ngo ahabanje twaberetse ko na politiki ari politiki, abantu benshi bibwira ko itaba mu muco, tuza gusanga ahubwo ari ikwiye kuba inarimo mbere y'ibindi byose, kuko ibaye ishingiye ku mico y'ahandi izitungukira bene gihugu baho igiye gukorerwa, ahubwo ikaba iri mu nyungu nyine zaho yubakiye amahame. Tugera no ku burere n'uburezi, abantu benshi babona biga ukabona barakeneka cyangwa se barasuzugura abantu bitwa ngo ko batize, ndetse bakanibwira ko amashuri ataraza mu Rwanda Abanyarwanda barinjiji, ariko abo twari kumwe ahubwo barabibonye yuko uko twigaga mbere y'amashuri y'Abadage ari nabyo byari bifite umwimerere kurenza iby'uyu munsi. Ubutabera rero nayo ni imwe mu nkingi twahoranye, ndetse yari inakomeye cyane, ikomeye ndetse ku rwego rwo hejuru, ku buryo tugiye kubijyamo mukavuga ngo ese burya byari uko. Yari imwe mu nkingi ikomeye. Iyo rero bavuze ubutabera, kenshi abantu babyumva mu byiciro cyangwa se mu nzego ebyiri, bakavuga ubutabera ku Mana, ariko bakavuga n'ubutabera ku bantu. Ubutabera ku bantu ariho hazamo amategeko agashyirwa mu bitabo, gazeti ya Leta, itegeko nshinga. Wajya ku mategeko yitirirwa ko ari ay'ubutabera ku Mana, ukahasanga igitabo cyitwa Bibiliya, ukahasanga Korani. Buriya Bibiliya, uko ibihugu bisanzwe bigira icyo twita itegeko nshinga, akaba ariyo mategeko asa nk'ahatse ubuzima bw'ishyanga runaka riba ryarayemeranijweho. Buriya Bibiliya nayo na Korani, iyo ubyitegereje neza usanga ari ibitabo wagereranya n'itegeko nshinga ku mategeko asanzwe. Ubwo rikaba ari itegeko nshinga ku bayiyobotse cyangwa se ku banyamadini. Kuko uzareba iyo ubwiye umuntu ngo iki kintu nticyemewe, arakubaza ngo none se ngo cyanditse. Ubwo wifashisha ibitabo by'amategeko asanzwe, akagenda akareba icyo igitabo kibivugaho. Uwayobotse Bibiliya nawe akavuga iti reka ndebe icyo Bibiliya, umuntu ukamubwira ibintu arabyumva ni nabyo, ariko akakubaza ngo none se byanditse he? Ubwo udafite aho yayobotse na hamwe muri aho ngaho,
ugasanga yayobotse Google. Google buriya nayo ni kimwe mu bintu abantu benshi babaza iyo bakeneye kumenya ikintu. Noneho utarayobotse itegeko nshinga ry'igihugu abarizwamo, ntayoboke Bibiliya, ntayoboke Koran, wenda akaba ari scientist, ubwo nawe akifashisha Google kugira ngo abaze. None bikaba ari nabyo nibaza namwe mwese ahari, ngira ngo mwari musanzwe mwibaza aba bantu babayeho mu gihe cya mbere y'ubukoloni, batareberaga ibyemewe n'ibitemewe mu gitabo cy'amategeko asanzwe, ntibarebere muri Bibiliya ibyemewe n'ibitemewe, ntibarebere muri Korani, ntibarebere ubusobanuro bw'icyo bashaka kuri Google. Ese aba bantu babibwirwaga ubundi bo basomaga? Kuko gihe yo nkubwiye ikintu urambaza ngo nuyese cyanditse, ubwo niba ari ibigendanye n'Imana ubwo ukambaza umurongo wa Bibiliya se cyawa Korani, niba ari ibigendanye n'amategeko asanzwe ukambaza nimero y'iryo tegeko. Aba bantu bo rero muri ibi byose uyu munsi twifashisha bo noneho nta na kimwe bari bafite. None ze bari babayeho nk'udusimba mu ishyamba hakarusha ingufa kandi kakarya? Ibi bitera amatsiko kwibaza iyi si y'aba bantu yari ibayeho ite? Nubwo njye nawe unteze amatwi tutayibayemo, ariko burya iyo ushaka kumva ikintu neza wisanisha nacyo ukajya mu mwanya w'uwo muntu, nibwo wumva uburemere bw'ubwo buzima yari abayemo, yaba uburemere mu bwiza se cyangwa no mu butindahare. Ariko iyo ugiye kwitegereza aya mategeko yiswe ko ari ay'Imana, ariyo ya Bibiliya na Korani, buriya usanga ari amategeko y'abantu ahubwo bitiriye cyangwa se babatije Imana kubw'impamvu zo gufata mpiri imyumvire y'abantu. Kuko iyo umuntu mubwiye ngo ni Imana ivuze, ubushyize akadomo ku myumvire buriya nta. Kuko Imana ntiyibeshya. Impamvu y'abantu tuyajyaho impaka nuko tuzi ko bashobora kwibeshya tukakenera no kubaha inyunganizi. Ariko iyo ubwiye abantu itiri n'itegeko rikomoka ku Mana, umuntu bumufashe nta yandi mananiza, atese ibyo uvuga ubikura hehe ko yari amategeko y'abantu bitiriye Imana aho kuba ari ay'Imana nk'uko tubisanganywe? Impamvu ndabahingero, hari amareta akomeye menshi y'isi agendera kuri ibyo bitabo, buriya ikitwa Western countries, ibi bihugu by'Abanyaburayi n'Abanyamerika. Nubwo bafite amategeko asanzwe, ariko buriya dufata urugero nk'Amerika, iyo umukuru w'igihugu cyabo wese ugiye kurahira arahiriye kuri Bibiliya, ariya ni amarenga akomeye cyane akwereka ko ubwo Bibiliya ariyo tegeko nshinga yaba ibanza izindi basanganywe zigakurikira. Mu bihugu by'Abarabu, buriya Abarabu icyiza cyabo ugereranyije n'aba bazungu, bo ntibajya bamenya guca ku ruhande. Umwarabu niba ikintu akemera ubwo aracyemera, niba atacyemera ibyo kuba incabiranya hagati. Bo barerura bakavuga ati twebwe turashaka kubaka leta ishingiye ku mahame ya Kiyisilamu, nta kindi ukwiye kurenzaho. Noneho aba bakeba babo kukubona ko basa n'abahanganye, bo baravuga ati hoya, ntabwo twari uko dufite andi. Ariko wajya kureba ugasanga Bibiliya nayo
ni igitabo cy'amahame yaba akomeye cyane kuri bo. Ariko yenda kuba babigira ibitabo byabo si ikibazo, nta nubwo ari naho kiri, ahubwo ikibazo aho gikomereye ni ukubyitirira Imana, wareba n'umusaruro ubivamo ukawubura. Kuko ibi bihugu byose tuvuga byubatse amaleta ashingiye kuri Korani na Bibiliya, iyo ugiye kureba imidugararo yose iri mu isi usanga nibura ibi bihugu biyiri inyuma cyane rwose. Ndetse hamwe na hamwe nko muri Aziya murabizi ko ibi bihugu ibi byitwa OTAN NATO bagiye kuhagaba ibitero, bavuga ko bagiye gukuraho ikibi, ndetse bakaba bafite n'imirongo ya Bibiliya igomba kubibafashamo. None niba ibi bitabo koko ari amahame akomoka ku Mana, ntaba ari amahame y'abantu, ni iyihe mpamvu ituma uvuga ko ugendera ku mahame y'Imana kandi rwaserera zose ziri mu isi ari wowe uziri inyuma? Icyo ngicyo hakaba abantu bavuga ati yego koko nibyo, Imana turayemera, ariko ivugwa mu bitabo ugomba kuba ifite ikibazo. Bantu muduteze amatwi rwose, nta muntu urwanya Imana, nta muntu utemera ko Imana iriho no kuba turi hari itubeshejeho, ariko icyo tutemera ni iyi ngiyi igendanwa mu bitabo. Kuko iyo ugiye kuyitegereza iyi Mana igendanwa mu bitabo, Imana ifata ishyanga rimwe ikarishyira hejuru ku gasongero, andi asigaye agahinduka nk'ibirenge by'iryo shyanga, ukibaza ari byo bamwe mu badukurikira mu biganiro byatambutse baduhaga inyunganizi babaza abandi, nibura mwari mwabona ahandikiwe Abanyakigali cy'Abanyarwanda, ahubwo ukabona ni Imana yagiye yandikira Abagalatiya, Abefeso n'abandi batandukanye uko mubazi bose, ukibaza ni gute Imana yaba ariyo yaturemye tukaba tubona mu magambo yo yagiye ivuga nta hantu yatuvuze? Ntiyari ituzi se? Yari ibagiwe se? Ikibazo kiri Imana igira inzika ku rwego rwo guhora abana gukiranirwa kwa base, ariko niba abantu bakoze ibyaha ndengakamere biri ku rwego rwo hejuru, nta muntu ushobora kujya kubibaza abo mu muryango we, kuko icyaha ni gatozi. Igihe uwo mu muryango we batagiye inama, batafatanyije, atigeze amutuma, ubwo yibarizwa ku giti cye, ariko umuryango we usigaye ukabaho neza nk'uko abandi bene gihugu bose bemerewe ubuzima n'amategeko uko abiteganya. None niba abantu badashobora guhora abandi byo abo mu miryango yabo bakoze, noneho ukumva Imana ihora n'inzika zo kuduhora ibyo Adamu na Eva tutazi, tutigeze tunamenya bakoze, iyo nzika yo kuranzika bigezaho, ariho hatera abantu bamwe na bamwe kwibaza ati iyi Mana mbona hariho n'abantu bashyira mu gaciro bayirusha ubupfura, kuko iyi Mana ivugwa mu bitabo yaba ariyo? Ibyo ngibyo abantu rero kubyibazaho, wowe wayiyobotse ntukumve ko barwanya Imana, Imana abantu barayemera, ahubwo ibyo batemera ni ibiyivugwaho. Umwe akavuga ati njye mbona Imana ari yicaye ahantu hitwa mu ijuru,
ifite ingabo ziyikikije nk'uko abandi batware b'isi bose bamera, ifite abirirwa bayihimbaza bayigaragiye, ndetse mbese uko ubuyobozi busanzwe bwubakitse. Undi we akavuga ati, njye buriye Imana uko nyumva n'ubushobozi buri hejuru ndetse bunatuye mu biremwa ibyo ari byo byose yaremye, noneho ubwo bushobozi bukaba ari bwo bufasha ibyo biremwa kubaho neza no kwikura mu bibazo birimo, bubifasha gutanga ibisubizo mu buzima ibyo biremwa bibayemo. Noneho wa wundi uzi ko ari Imana ihora ku ntebe yicaye isingizwa, akavuga ati, iyo uvuga ko ntayumva, na wa wundi uyivuga uko akabwira uwo wundi uyivuga ukunda ati nanjye sinyumva, ugasanga havutse impaka, ariko bose baba bayemera, ahubwo uko bayumva n'uko bayisobanura nibyo biba bitandukanye. Rero nitujya kureba ubutabera nk'uko twabivuze mu muco nyarwanda, mu butabera buri ikintu cyitwa itegeko. Itegeko ukivuga ubutabera ubundi uhita wumva itegeko cyangwa se amategeko, kuko ntiwavuga ubutabera hatajemo amategeko. Itegeko rero nk'igisobanuro ubwo babandi bagiraho banota banote, itegeko ni ihame mpangano ryumvikanwaho n'abantu, cyangwa se amahame mahangano yumvikanwaho n'abantu, yaba hari abakozi b'ibigo, ay'igihugu, cyangwa se n'abahuriye ku madini. Aya mahame rero abantu bayahitamo kubera impamvu, intego n'icyerekezo cy'aho bashaka kwerekeza ubuzima, kugira ngo hirindwe ko mu mikorere yabo habonekamo akavuyo. Noneho rero ayo mahame abantu bumvikanyeho akaba ari yazabafasha kugera ku byo bifuza kugeraho byose. Ayo mahame rero ariyo yitwa amategeko, yo ahita ajya no mu nyandiko, ahantu hose hashobora kugera inyandiko. Nk'uko twabivuze, hakaba hari igitabo cy'amategeko ahana ibyaha, hari itegeko nshinga, ubwo ku banyamadini hakaba hari iyo Bibiliya, hari Korowani n'ibindi bitabo bitandukanye bigenga abantu bahuriye mu kintu runaka. Noneho rero iyo ugiye kureba ayo mategeko usanga asa nk'aho ariyo abagenga imyumvire y'abantu. Noneho ku buryo umuntu ajya kureba ikitemewe, noneho akagishakira muri izo nyandiko zashyizwemo ayo mategeko. Ariho umuntu umubwira ati iki kintu nticyemewe, akakubaza ati cyanditse hehe, ubwo n'umurongo agahita ajya kuwushaka. Noneho yawubura akakubwira ati icyo kintu ariko nta tegeko rigihana, kubera yuko naroye mburamo icy'itegeko ribivugaho. Noneho rero iyo ubigereranyije n'icyo twahoranye cyenda kumera nk'itegeko kuri uyu munsi, usanga ari icyitwaga igihango. Buriya igihango benshi nubwo bacyumva nk'umugenzo wo kunywana
abantu umwe bari bafite uko babikora umwe akanywa amaraso y'undi bakemeranya kudahemukirana kuri uyu munsi ngira ngo ibyo nta wabibwira undi ngo kugira ngo ugirane igihango na mugenzi wawe ngo nuko uzabanza kunywa amaraso ye ntago iki gihe byakunda ariko inyurabwenge yabaga ibyihishe inyuma bya kuko ho nta bo nta gitabo bari bafite cyo kwandikamo bo igitabo hari mu mutima nama ngiki gitabo bandikagamo igihango rero nk'igisobanuro ni ihame kamere rikomoka ku mutima nama none rero mu gihe abantu uyu munsi bashaka ibyemewe n'ibitemewe bamwe bakabirebera mu bitabo mpanabyaha abandi bakabirebera muri Bibiliya na Korowani bo icyemewe n'ikitemewe igitabo basomagamo cyari umutima nama ngicyo igitabo bashakiragamo ibizira n'ibitazira uyu munsi biratangaje kubwira umuntu ngo iki kintu ukora sicyo akakubaza ngo none se inyandiko ivuga ko icyo kintu atari cyo cyase kitariho ni iyi ariko umuntu uri mu mutima nama neza uko bisabwa we ntagombera kwerekwa inyandiko ikintu niba gikwiye mu nyurabwenge ye arakibona niba kidakwiye kandi nabwo akakibona ariko nanone icyo nibutsa abantu nuko abashyiraho amategeko iyo ari amategeko meza nubwo bamwe bashobora kubyitwaza bakaba batora amategeko ari mu nyungu z'abantu bake atari mu nyungu rusange ariko amategeko ari mu nyungu rusange yatowe n'abantu batekereza uko bikwiye usanga nanone atabereyeho guhangana n'abantu ahubwo abereyeho kubafasha kuko byagaragaye ko abantu bumvira umutima nama nibo bake ugereranyije n'abatawumvira noneho bakavuga ati uyu wumvira umutima nama we nta kibazo ariko aba batawumvira nitubireka bakikorera ibyo biboneye gutyo nta nyandiko nta mahame runaka manitse ahantu bazajya barebaho ngo bikebuke bizagenda bite hakabaho ko ayo mahame ari mu nyandiko ariyo mategeko yumvikanyweho n'abagize umuryango runaka abaho kugira ngo agorore abateshutse bananiwe kumvira umutima nama wabo ariko nanone buriya abantu bahindutse ibikange cyane mu mategeko bisanga batakizi ndetse batanacyumva icyo umutima nama wabo ubabwire kuko iyo bakeneye kureba icyemewe n'iki uzabona mugeze nk'ahantu muri benshi muri nk'abantu ijana bahahuriye yenda muhujwe n'ibintu runaka mahugurwa imirimo n'ibindi runaka none ukabona abantu barategereje ngo ko mutatubwira se ngo ibyemewe n'ibitemewe ngo turamenya ngo tubaho aha ngaha gute ariko umuntu ibyo mu ndimi z'amahanga bita conscious mindset umuntu uri mu mutima ari cyo cya cyicaro cy'ubwenge twavugaga mu by'umweru bishize we ntago agombera kwerekwa ibyemewe n'ibite do's and don't kuko do's and don't mu mutima we zirimo benwo ntagombera ngo iki gitabo ngo kibivuga ngo kibivuga gute ngo esubirenzeho byagenda bite we ibintu niba ari byo atari byo ntabwo agombera amasomo nta
byahame kamere rikomoka ku mutima nama ari cyo cyagihango twavuze ni hahandi umwana w'uruhinja ashobora kuba yakosheje tubara urugero wenda yangije nk'ibintu bikwiye kuba bitunzi wabo arabyangiza ariko yababona ukabona afite urwikekwe urumva ryahame riri ku mutima ritagombera kwe mu byukuru ya mwana uretse no kujya mu ishuri no kuvuga ntarabimenye ariko arakosa akamenya ko yakosheje ubu kugira ngo umenye ko gusamba nyutashatse cyangwa kurya ibyo mugenzi wawe yemerewe ari bibi bigombera ko ubisoma mu bitabo mpana bya ni ngaya mahame kamere amahame y'umwimerera aremanye n'umuntu bidasaba kwigwa bidasaba inyandiko hari ibyo batazi gusoma ibi bitabo byanditsemo aya mahame yose twagiye tuvuga baba bariho nk'amatungo nese bariho ba iki bihamya tubikorera hihisha iyo ugiye gukora ibi ntushobora kubikora ku karwa donc ntabwo ushobora gufata wenda umugore w'abandi nk'uko warutanze urugero ugenda umufashe agatoki ku kandi ku karwa ubikora hihisha icyo rero ni igihamya kikwereka ko hari amahame kamere tuvuga n'umwimerere ikintu cy'umwimerere kidahangwa kitigwa mbese ikintu kiriho wisanze kiriho nawe nta bushake wakigizemo nk'uko tuvuga ko ikibi umutima nama wawe ukikubwira ukikwigisha kandi nta shuri wigeze ujyamo ngiryi ihame kamere ngaha abantu ibitabo byitwa Bibiliya byitwa Korowani bitaraza ngiki gitabo basomaga noneho urebe ukuntu kumenyera kuyoborwa n'amategeko cyane birimo inzibyi ku mutima nama uzasanga abantu bamenyereye kuyoborwa n'amategeko niba muri nk'ahantu ugasanga yenda umuntu ni umukozi ahantu runaka wajya kumwaka serivisi cyangwa se ikintu kirihutirwa ariko kubera ko mu mahame agenga uwo muryango kitabamo kandi ubwo arabona ko kihutirwa ari ingenzi ngo hoya ngo iki ngiki ngo nasomye ngo mu mahame agenga umuryango ngo sinakibonamo ngo nta n'impamvu ngo ndabanza ngo mbaze hejuru ngo numve icyo bavuga kandi yenda icyo kintu giye kuramiraho hejuru niyo baguha uburenganzira gishobora gukemuka ibipfa byamaze kwangirika kera umuntu rero wabaye imbata y'amategeko cyane n'amabwiriza kuko ahora yiteguye kubwirwa ngo bikuru kubigenza uku niba ubohereje nk'ahantu kujya gusobanura ibintu runaka barabahagarariye aho kugira ngo we yitekerereze icyo abona gikenewe gikwiye kuba kijya ku murongo cyangwa se cyanabazwa ku rwego yerekejeho rushobora kugikemura ahubwo akabaza ngo nimumbwire ngo ibyo nza kuvuga urumva umuntu wabaye imbohe y'amategeko aho kugira ngo abashe kuba yabasobanura mu bintu runaka bahagarariyemo ahubwo ahora ategereje ko abamukuriye bari bumubwire ibyaza kuvuga kandi icyo gihe bari bujye kubikubwira birashoboka ko igihe cyo kuba byakemuka kiri bube cyarangiye uko kumenyera rero kuba ingaruzwa muheto cyane ku mategeko nubwo amategeko nayo kuyumvira atari bibi ni na byiza ariko iyo wamenyereye kumvira amategeko gusa utajya unyuzamo ngo wumvire umutima nama wisanga warabaye nk'igikange warabaye nk'itungo aho ikintu cyose udashobora gukoresha inyurabwenge ngo umenye ngo iki kirakenewe se cyangwa ntigikenewe ahubwo ugahora ukeneye ibintu biri mu nyandiko ngo
ngo turindiriye ko ibintu ngo biba implemented ngo mu nyandiko none ngo bikazatangazwa kandi ibintu urabibona ko bikwiye ni ngombwa ndetse biranakenewe ariko kubera ko abaye imbata y'amahame yo mu nyandiko ugasanga ibipfa biraba byinshi ukira aho reka nkubaze birashoboka ko ushobora gukurikiza amategeko utumvira umutima nama ahubwo aho niho naringeze aho turi kumwe rwose biraboneka buriya umuntu uri mu gihango umuntu uri muri ryahame kamere rikomoka ku mutima nama amategeko ayabamo neza ntagongane nayo kuko amategeko iyo yatowe n'abantu bashishoza agamije inyungu rusange nayo abarameza atuma ubuzima bwabo buba bwiza umuntu rero wumvira umutima nama ntabwo ashobora kugongana n'amategeko y'igihugu burya abantu benshi bagongana amategeko y'igihugu bagongana n'amategeko y'igihugu uzasanga imitima nama yabo yarazibye nta kintu bashobora kumva ariko none humvira amategeko gusa we agongana na ya mahame kamera komoka ku mutima na nge ndumva bitanakunda ofete ntabwo byakunda kubahiriza amategeko udafite umutima na cyane rwo ahubwo buriya hari ikintu ni nacyo abanyamategeko bakwiye no gushyiramo imbaraga aho guhindura abantu abayoboke b'amategeko cyane bakabahindura abayoboke b'amahame kamere akomoka ku mitima nama yabo kuko turamutse tugize abantu biwumvira imitima nama aya mategeko yanda abantu bakora bakanandika bashaka abana byihorera ntacyo yaba kimaze uko nicyo icyo uvuze nicyo ni nacyo nari ngiye kukubwira ntabwo byakunda kubahiriza amategeko utubahiriza udakurikiza umutima nama kuko buri ikintu kitugira abantu benshi kigira abantu benshi imbere y'amategeko abera imbere y'amategeko aho nuko badafatwa nuko badafatwa ariko ubundi aho naho turi buhagere imitima nama yacu iraturega turabizi komeza rwo umuntu rero ibyo nakubwiye birashoboka ko hari umuntu ushobora kumvira amategeko ariko atumvira umutima nama abo nabo babaho ariko bene abo ikizabakubwira nuko uzasanga ari ba bantu iyo bageze ahantu bisaba ko bakoresha icyo twakwita mu ndimi z'amahanga common sense icyo twakwita inyurabwenge aribura kubera ko akenera cya gitabo ari busome niba ari bibiliya yenda ntiyagendanye nayo niba ari igitabo mpanabyaha runaka cy'amategeko agenga igihugu aho hafi ntacyo afite niba ari igitabo cy'amahame remezo y'umuryango abarizwamo ntayo aho hafi afite bigasaba ko ari bwirwaneho ku giti cye akoresheje inyurabwenge ye y'icy'umutima nama we umubwira iyo icyo gihe rero bigenze gutyo umuntu yarahindutse umuyoboke w'amategeko cyane iyo ageze aho bisaba gushyira mu gaciro aribura igihe arindiriye kuza gusoma ya mategeko no kuyashaka no kureba abamuha inama mu bintu bitandukanye runaka ibipfa biba byarangije gupfa kera cyane ngira ngo no mu mikorere isanzwe y'ubuyobozi mujya mwumva abantu bavuga ngo ibintu ngo narabibonaga ngo uko bikwiye gukorwa ari n'ingenzi ngo ariko ngo nategereje ngo uburenganzira ngo nkura ngo ku bandi bantu runaka ngo nabwo ngo ntegereza ko biza mu nyandiko kuko ngo sinari kubikora ku magambo gusa ukibaza ari inyandiko n'ubwenge icyabayeho mbere y'ikindi ni iki ese inyandiko nizo zaremye ubwenge cyangwa ahubwo ubwenge nibwo ubwaremye inyandiko
ugasanga rero abantu batsimbaraye cyane ku mahame y'inyandiko batsimbaraye cyane ku mahame y'ibintu bitandukanye aho gutsimbarara ku mahame ashingiye ku bwenge bana umuntu z'amatwi ndababwiza ukuri ko umuntu uyoboka umutima nama nta gihombo na kimwe agira yaba ari amategeko y'umuryango abarizwamo arayubahiriza kandi neza cyane ariko nanone n'amategeko cyangwa se amahame y'icyubwenge bwe bumubwira nabyo bikubahirizwa ntabwo bisigana turakangurira abantu rero tukanabatoza kuyoboka ubwenge kugira ngo n'amategeko y'imiryango tubarizwamo tuzabashe kuyabamo neza kuko tutabashije kumvira ubwenge byazatugora ko na ya mahame y'imiryango tubarizwamo azatugora ujya wumva bavuga ngo ko nta muntu cyangwa se abantu bakwiye kuba hejuru y'amategeko nibyo uzi impamvu buriya amategeko nk'uko twabivuze yashyiriweho mu nyungu z'abantu benshi abahagarariye ubushake bwabo niyo mpamvu rero wowe umwe babiri cyabangahe ubushake bwa bene gihugu bwo bose mutabuhonyora ngo bikunde ariko nanone uko nta bantu bakwiye kuba hejuru y'amategeko ni nako kandi nta n'amategeko akwiye kuba hejuru y'abantu iki kintu sinzi niba abantu bacyumva neza impamvu nta mategeko akwiye kuba hejuru y'abantu nuko amategeko mu gihe runaka abantu baba baratoye bigendanye n'impamvu yariho icyo gihe hari igihe kigera bagazasanga impamvu yacyo yararangiye bagasanga bitaburiya niyo mpamvu habaho icyitwa komisiyo y'igihugu ishinzwe ivugurura ry'amategeko hari amategeko aba yaratowe muri icyo gihe runaka ariko bagasanga uyu munsi ntibikigendanye bakayavugurura aho rero niho hahita hamye ya nteruro ivuga ngo nk'uko nta muntu ukwiye kuba hejuru y'amategeko ni nako kandi nta n'amategeko akwiye kuba hejuru y'abantu kuko ari bo bayagena ubushake bwabo mu gihe cyashize sibwo bushake bwabo uyu munsi ari nabyo bamwe mu basesenguzi bavuga no kuri aya mategeko ya Bibiliya bakabwira abayobotse Bibiliya ati niba hariho nkavuga ko umuntu ukoze icyaha runaka ngo akwiye kwicwa mu by'ukuri uko andi mategeko avugururwa iryo jambo ry'Imana uretse ko jyewe ntanemera ko Imana inica ariko yenda twishyiremo ibaye yaranabivuze kugira tujye mu mujyo wabo ayo mahame yariho cyo gihe muri izo nyandiko zaba Pahuro na mbere yabo uyu munsi aracyakenewe ukabona ko rero ibintu byose hakwiye kubaho ivugurura